Uza nk'amakipe kiri stupid amakipe 16 ukuramo abakinnyi utoza mu ikipe y'igihugu sibyo ukavuga ngo barakora ibintu biri stupid njyewe imivugire ibyo yavuze ubwabyo ndi umuntu ufata icyemezo namwirukana va ku byo kumbwira ngo ayoboye itsinda ngo afite aya manota n'ubu nta gikombe cy'isi azatujyanamo yewe n'icyafurika sinzi ko azakitujyanamo ariko reka twemere ko yanakitujyanamo ibyo yaba ashoboye byose aka gasuzuguro jyewe sinshobora kukihangana ndimwe na za Nigeria na za Libya kuko yasuzuguye abantu bose imvugo irimo agasuzuguro gakabije irimo kwandamayininga igihugu sibyo irimo gusebya igihugu irimo ibintu byose bibi washaka muri iyo interiviyu wenda nta bikorwa remezo wenda ibyo nibyo ariko uburyo abivugamo uravuga ngo n'agasuzuguro kenshi abakinnyi beza bajya i Burayi abakabiri nabo bajya i Burayi mu makipe mu bihugu biri hasi aba gatatu beza bajya muri Aziya aba kane bajya mu makipe meza yo muri Afurika ninde uri hano hano nta shampiyoni ihari ngo hari nothing nta kintu na kimwe mufite iyo ntago ari imvugo y'umutoza w'igihugu yavuze ko ibuga byo kuvunikiraho ari hano ngo ninde mukinnyi waza muri ibi bibuga byanyu ngo yavunika kwitozamo akavunika uyu mu ariko nanone ashobora kuba yongeye kumutuka ashaka nk'impamvu kuko kuki yaba adashaka impamvu yatavuye ati wenda arimo yishakira impamvu yo kugira ngo yirukanwe ahubwo yibonera imperekeza akaba yaharambiwe ibyo yaba impamvu zose yaba ashaka yakoze sikandari yubahutse igihugu yubahutse abantu yarengereye ntushobora gusaba igihugu kuriya njye mumbwira ikipe yasuye mu myitozo sibyo akabona abakinnyi aho bitoreza baravunika mumbwira ikipe niyo ubundi avuga yego wenda ntidufite ibyo bibuga nyakubahwa perezida wa repubulika ntacyo atakoze dufite ibibuga i Huye hari ikibuga i Bugesera hari ikibuga i Ngoma hari ikibuga Nyagatare hari ikibuga i Kigali hari ibibuga byinshi niyo ikipe yitoreza ahantu havuna abakinnyi umukinnyi ataza kubera ko hari ikibuga kibi ariko Karenza usanze yonyine musanze nifite ikibuga cyavuna abantu ejo bundi n'ikimenyimenyi kiberaho match 98% n'icyo kibuga avuga sinya 98% hari ibyo uyu mutoza avuga sinemera nawe ariko kabiri hari ikibuga ejo bundi tugaya ibi bibuga tuvuga ko bapfunyikiye ikibuga cya Bugesera tuvuga ikibuga cya ntabwo ari bimwe ku buryo umuntu atahitoreza ni ubwoko bubi bwa synthetique ariko ntabwo ari ikibuga kibi kivuna abakinnyi ariko ubwami mwaravuga ko bafashe ibintu by'amapine bagashyira mu kibuga ibyo nabyo nibyo kunenga ku buryo ari ikibuga kibi ku buryo aho yavuye muri sashira ari wone naza gutanaho biza kurenza ikibuga cya Bugesera wenda standard si nk'iya pere ariko none si ikibuga bavuga ngo nagiyeyo ngo mbona nta mukinnyi wahaza kuko yahavunikira wowe mbwira ikibuga kibi dufite hano mu Rwanda amakipe yitorezaho yo mu cyiciro cya mbere n'umujyi yawuhaye ukuri yabwiye ati umujyi muratinyuka gufata ikibuga mugashyiramo n'abavetera bakitorezamo ariko ibyo byo ni ukuri ikibuga FIFA yatanze FIFA iragitanga bagatanga abavetera n'ubwo si byo ariko kunengwa ibyo kunengwa yavuga ari mari place ntabwo ari we mu kuko afite agasuzuguro ibyo byo ndabyemera ibyo ni bimureba shinzwe guhamagara ikipe y'igihugu akayitoza igatsinda ntabwo ari ukuza gutanga umurongo aratinya bakavuga ngo ntabwo bambajije ngo ibyo ntabwo babimugishijeho inama uri iki se wowe kuri umutoza w'igihugu ukora selection ubundi se ubu tumutegeke nawe mu ikipe y'igihugu ajya ashyiramo abakina muri shampiyona hano akinisha bangahe ndabaza mu ikipe y'igihugu ashyira mu kibuga ko twakinishaga batandatu sibyo ko twakinishaga batandatu ashyiramo bangahe mu kipe y'igihugu bakina imbere bakina hano ubundi urebye nka kandi sumwe cyangwa babiri ajyaza na mbarenga na barafinda rimwe na rimwe abandi barasimbura rimwe na rimwe wenda na sefu akaba yajyamo rimwe na rimwe na muhire keve rimwe na rimwe muhire keve na mbarenga ngira ngo narubona kakinnyi wo ntabwo bakinisha ariko kwifata ugasuzugura abantu ukavugana agasuzuguro kenshi n'icyemezo cy'ubugoryi ngiye ndashaka batatu ngiye aho kuzana benshi wa
benshi kuki se muri abo benshi atari bavamo abeza none se ubundi ndashaka kumubaza afite izihe mpungenge niba haza abanyamahanga badashoboye afite izihe mpungenge ubwo abanyarwanda ntibazabicaza bimutwaye iki sobanurire pressure ariho ni iki niba amakipe adashoboye kuzana abanyamahanga bashoboye sibyo ubwo abanyarwanda bazabicaza bakine twarabibonye ejo bundi kuri APR na Azam APR ifite abanyamahanga 12 mu kibuga harimo abanyarwanda bangahe bane gusa batanu bari batandatu bari batandatu harimo Clement na Yunus na Gilbert na Claude abo si bane harimo ruboneka barafinda harimo barafinda abo si abanyamahanga batandatu abanyarwanda batandatu none sa APR ifite abanyamahanga 12 umunyamahanga kuza muri shampiyona n'ibisobanuye ko azakina hazakina ushoboye sibyo kandi sinzi niba nakurikira biranabazamurira urwego nabo ruboneka turimo tubona Gilbert turimo tubona Yunus turimo tubona ntabwo ariwe twabonaga bari kuri pressure yo gushaka umwanya kubera ko bazi neza ko hari abandi bakinnyi bashoboye Yunus azi ko Suwana ari hanze nakuri ko saravamo ruboneka arabizi neza ko hanze hari abanyamahanga ahubwo se katatugira inama yo gukoresha n'abatoza b'abene gihugu ariko uyu mutoza n'amafuti yakoze regisi ariko noneho reka tugende ingingo ku ngingo hari ibyo yavuze mu by'ukuri tutaza kwanda imaninga ibintu bye byose yavuze hano hari ibintu yabwije mu kuri abanyamupira hari ibyo yavuze byukuri byukuri muri yavuze ariko atari wakagombye kubivuga umwanya arimo atari wewe kubivuga nibyo nahoze nkubwiye njya kavuga wenda nundi mujya abona badashoboye kubivuga ariwe wabivuga ko bikumvikana muri wakana kandi bitazumvikana ahubwo yikozeho ubu noneho nicyo nibwo ngiye kureba abanyantwari cyangwa abaperezida b'amakipe haye nka kugisa ubwoba se ni ibikigari karenze inkuru mbonye hano ndikanga abana ari hatari imizute ishyoronge no kuvuga ngo se ni ngo ko aciye impaka akoze iki se ni nga ahubwo ndabona agiye kurusha Frank Spritter niba ari Spritter agiye gutoza hanze da nicyo gihugu se abona yakiriwe muri Djibouti kipe gihugu kipe yitwa Gendarmerie Nationale Seninga Inosa ntabwo ari Nationale tuvuga Gendarmerie nyine Gendarmerie ndabona yagezeyo yanakiriwe rwose muri Djibouti Felicitasiyo kuri Seninga Gendarmerie FC Premier League muri Djibouti hari amafaranga cyane hari amafaranga hari amakipe kabisa afite gahunda Felicitasiyo kuri Seninga Innocent nkanya ndaza kuguha amafoto magnifique ariko twari kuri uyu mutoza w'ikipe y'igihugu niba wa mugani wubwe atari umutoza uri ku rwego rwo gutoza ibyo byiciro byose iburayi sibyo akaba atatoza Aziya akaba atatoza Afurika mu bihugu bikomeye akaba atembagaraza mu Rwanda ntabwo afite uburenganzira bwo gusuzugura u Rwanda kuko nawe niba yaremewe kurutoza ari ku rwego rwa niba avuga ngo dufite ubusa hano ubwo nawe ni ubusa ko yaje gutoza ubusa ku kibuga gutembagara yaratembagaye nyine niba avuga ko nta gihari yajyaga hari ibyo wemera yuko tudashoboye kujyaho ngaho hari umupira kuki atajyaho ngaho niwe washakaga ba Nili John abandi niwe washakaga cyane kandi abo ba Nili jya ubuke ko ari umunyamahanga ibi rero mu China tiki mu China niwe uri kuvuga ati ko atasabye mugunga arimo ngo kuki yasabye Aniel ije ntasabe mugunga
Ya nemera ko hari ya, hari mvuga yakoresheje zo gusuzugura igihugu wenda bikwiriye no kugira ibye na leta yandika sangabazi ibikorwa remezo tudafite nibi ahubwo si byo mufite nibi he ubu Tanzania Uganda baraturusha ibivuga byiza none se uri compara nabo kugira ngo uze wubaka ibyiza ejo mu ndirimwe mwavugaga ko ibi bivuga bapfunyikiye umukuru w'igihugu ariko nabwo babisubiyemo abikomojeho standard zisabwa abikomojeho ibyo ntagariko sakareza n'ikibuga ni ikibuga kibi ku byo cyakorwa imyitozo mu kinyaka vunika mwaravuze ngo iki kibuga nta tapizi irimo bafasha amapine barasya niba umukinyo cyo guserebeka kahita agira igisebe aza bishime aza bisigiriza se ibyo se nibyo yavuze yavuze ngo iki yavuze ko ibibuga byacu by'abakinyo ntabwo yavugaga ubugesera ntiyavugaga yavuze ko nta mukinyo muzima waza hano mu Rwanda none se ko niba ari umutoza muzima we ko yahaje turemera eregarika turemera ko hari ibyo tutarageraho koko sibyo turemera neza ko hari ibyo dukeneye no kwiga urumva ariko hari n'uburyo wabikoramo hari uburyo wanabivuga neza hari uburyo ibintu bigomba gukorwa ntabwo kuza kutubwira ngo ayo makipe yananiwe kubaka ibibuga ngo arazana abanyamahanga no ntabwo ikintu kimwe kibaho kuri expense y'ikindi niba ubu tuvugishije ukuri amakipe yose mu bindi bihugu twitwa ko bikomeda muri Afurika bifite ibibuga byiza byose bategereje ko buri kipe ifite ikibuga cyiza kiri kuri standard kugira ngo bagire shampiyona nziza ntabwo ari byo ibintu bigira etape bigenderaho ariko ntaze kudusuzugura ntaze guca abantu amazi abayobozi b'amakipe bifuza iki kintu niba ugiye nkeneye kuganira nabo si tu nibo bavunika nibo banyeri amakipe ntabwo umuntu nk'uyu nguyu from nowhere ufite imyumvire ya gikoroni akwiye kuza ngo asuzugure abantu avuge ko ari injiji bakufata ibyemezo by'ubugoryi gute se arabahembera se iyo umushahara wa kenesi yavuze ntabwo uza hano ukirirwa umwurira none se tubishime nyine none se kuki tubishime ashaka icyemezo cyamufasha kubona uwo mushahara cyazamura standard y'ikipe ye ahemba agaburira ategera imodoka kuri ibintu byose hanyuma wo kwaza kumenya uze kunyumva neza uza guhunga amafaranga ugaterura ukajyana nakubwiye ko hari ibyo nemeranya nawe hari ibyo ntemeranya nawe ku cyemezo cy'abanyamahanga ibyo byo 100% sinemeranya nawe kuko sinawe uri mu murongo mwiza wo kuba yavuga ko bakongerwa cyangwa batakongerwa sintekereza ko umutoza w'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza hari aho yahurira na Premier League avuga ngo Arsenal kuki yakinishije ba Trossard na ba umutoza w'ikipe y'Ubwongereza wiwabo heri wabo ariko mu Budage nawe bavuga mu Budage hero ubu uyu mutoza ni Griezmann yakwicaraga avuga ngo ndashaka ko akina abadage muri champion ngo barindwe cyangwa ugiye none si byo batavuga babo kukibaza kudusuzugura bakabivuga aho ni ikosa yakoze ariko ari n'ahandi yateye yakanze ntabwo yavuga ibintu byose ngo waburemo ikizima ariko ibintu byinshi yavuze byamwirukanisha ku kazi ari ahandi umupira wateye imbere bafite bakora reaction urumva ahandi ntabwo bamenyerwa adera mu rushirukano mu gikombe cya Afrika yirukano imikino 8 kubera kumenyera CAF gusa ururimi rukanyerera akavuga ati mubogamira kuri Maroc gato gusa barirukanye ibyo byose ibyo avuga nubwo bishyigikiwe na Ferwafa na ministeri ariko ntabwo bishyigikiwe na ma club n'abanyamuryango ariko uzu uyu munsi ari ahandi ama club uyu munsi akavuga ati niba mudusuzugura gutya mukajya bamudusuzugura n'umutoza w'ikipe y'igihugu duha abakinnyi bacu dutoza tuvuza twigisha duhemba bamenyera buri munsi akabahamagara abakinnyi mirongo ingahe tukamubaha akaba akajya kubakoresha mu ikipe y'igihugu akaba dusuzugura gutya ntabwo tuzakina champion icyemezo dushaka kuko Premier League yaranditse ejo twashyize hanze ibaruwa yaranditse ivuga ko yibuze Ferwafa ko igikomeye ku cyifuzo cy'abanyamuryango bayo cy'uko abanyamahanga bagomba kongerwa yasaga n'ibibutsa bwa nyuma kubera ko deadline ya recruitment ni uyu munsi katuvuge ko wenda izo turere zitabikora APR itabikora indi itabikora ariko si uyu munsi izifitwe n'abanyamuryango
sibyo ntago babitinyuka yagiye kuvuga ruko yamaze KNC Haji Burundi Rayon Sport Kiyovu zivuze zitse twebwe ntitwemererwa abanyamahanga umunani ntituzakina champion uriya cyangwa tumuna kabutura kebere muri stade abarimo kwiga ikibuga yamaze kumenya umupira wa hano ngiye kumenya ko perezida w'amakipe nta jambo ego sicyo yamaze kumenya ko federasi biri hari ariko imwe muri karite nakundiye Frank Thorsten ariko yarabaye kumenya tele byibuze we mu batoza nabonye baci hano batoza ikipe y'igihugu n'umutoza ushaka kureba matches zose za championa akaba zireba neza azazongera kureba rero nibongera umubare w'abanyarwanda ariko regis na kare hari ikintu nshaka ko dukomozaho uyu mutoza yagiye agana nuko numva munamwe kwere imvuga yabivuganye yamaze kurakara bituza mu bintu biri serious none se biri serious none se ubu cyo kuvuga ngo abanyamahanga baguzwe uyu ni umutoza w'igihugu w'igihugu ni urugero ndimo nguha umutoza kandi umutoza w'igihugu nawe yaba ari muvandimwe w'u Burundi n'ukunda kutwara ntawe navuze u Burundi nibwo bafite umutoza w'igihugu gusa niwe umva ikinyarwanda oya barasoma twanditse no muzindi ndimi ntacyo dusomera ubutumwa guhaye kandi ubwo impamvu mba nta muvuze mba nyifite urabu dusomera banze nyumve niba ntavuze umuntu ku cyo muvuga ntawe mvuze ngenda kandi uwo muvuga eh sorry ngo duvuge kandi urana muvuga utari nashuwa ko ariwe nari nkitse uyu ntugakeke rero ibyo utazi ukeka ni icya turumvikana ni ukuvuga ngo niba umuntu atoza ikipe y'igihugu ntahuriye na development ibyo ni ibya directeur technique ntahuriye na ligue sibyo na hato ntahuriye na premier league uretse kuyirebamo bakinnyi kuyireba agatoranyamo bakinnyi beza akabahamagara sibyo nahato we fact atubwira ati jyewe naje impamvu natsinda nuko nasanze abanyamahanga ari batandatu ni mu bagabanye ubu ntayoboye itsinda kuki ashaka ko baba batatu kandi ayoboye itsinda ari batandatu nsobanurira kuki ashaka ko baba batatu kandi ayoboye itsinda ari batandatu rya shampiyona irimo batandatu nsobanurira nakubwiye ko aribyo nemera biri ibyo nibyo iyo pwenda kuye ko ntayemeranya nawe ntago ibyo kuvuga ngo bagabanye abanyamahanga simbyemera niyo mpamvu nzigumira kuri mikoro uyu rwose yararagiye wateganyaga kujya uyu yararagiye wateganyaga kujya oya bazandikiye kuri mikoro kuko nk'uyu mwumvise se sini hatazagira umakandikazi nzivugira amakuru kuko nk'uyu nguyu ntago yansuzugura kutya yanavuze ko aya makirebe bafite abanyamahanga ngo bari hasi ntegereje kureba yandikije icyo ni ukuri aya makirebe aragenda akajya kugura abakinnyi b'abanyamahanga hari ibintu Thorsten Sprinter Frank yavuze hari ibiri ibyo yagiye avuga hari ibindi yagiye arengera ugikorera abanyamahanga zino zamuhazi za gasogi ziza n'abameze gute bameze gute baramaze abanyarwanda ko batabicaza none se bwuzuze umubare w'abanyamahanga badashoboye abanyarwanda niba bakatwemere 12 abanyarwanda bazaba ari bangahe muri 10 muri 30 bagize list 18 bazaba ari 18 wakwanga kukinisha umukinnyi wamuhesha umusaruro sibyo muri list y'abakinnyi 30 abanyarwanda bazaba ari 18 niba bashoboye bagiye mu kibuga icyo gihe kindi mbona abaperezida b'amakipe ndaza kureba reaction ya bahaje haje kuri ligue nabo bataramu bari kumwe nyuma y'iyi interview y'umutoza w'ikipe ubu baraje kugira ngo bakwemeze nabo baceceke n'igisubizo niba bahakiri negatifu kuri biriya baruwa banditse ewana bari tabanuma barabacecekesheje bakomye niko tujya tuvuga ahubwo sugize ngo nyuma y'iyi interview reje ubu hari nk'umuperezida w'ikipe ufite icyizere cy'uko biza guhinduka biragoye igisubizo bura cyatangiwe biragoye byo byahinduka kuko si udesida ntabwo ari udesida nase umutoza cy'igihe cyo gara cyo ndabona abanyamahanga batandatu nabo ari benshi ni igitekerezo cyo nk'umutekinisiye ni igitekerezo cyo nk'umutekinisiye arabanza arareba acishamo amaso mu migenzereze y'imiyoboro y'umupira arangije abona ko abaperezida b'amakipe na ligue ntacyo bamutwara first of all tureka mbanze mbakuri kandi kuko ntacyo bakora yarababonye abazungu nicyo kintu bazwi abazungu bakoze baje muri afurika kera
banyura mu mashyamba baramaze kumenya makuru bayarebera muri za satellite twe tutaramenye ibyo ari byo nkanswe none uhubibere kuri terure ba matches zose ibibera hano babibona yarana nka haji na timu ye barase nuko katarajya nk'ahantu habemye ko rusange ari babona nta kagufu nuko katanga abandi babaringa oya yego numubingwa agari baringa none n'ikintu gisekeje ubona ko ni ibintu yari yateguye bishyira ku murongo ariko no mu rurimi rwumvikana reka ibyo yavuga byose iri jambo ryonyine gutinya ukavuga ngo biri stupid n'amakosa hano ari kanwa kabisohora karenzi n'amakosa ni scandal ni scandal okay ni scandal kuba yavuze ko biri stupid ni scandal agomba no guhanirwa ariko mu bintu yavuze hari kweza ukuri zirimo nicyo ndi kuvuga oya nyine aho ndagusobanuye ukuri kwaba kurimo si wowe kukuvuga ninde kukuvuga ko nta wari kukuvuga niba hari ikintu ubundi urwanda uretse mu mupira nabonye bemeye ibintu byose biciriritse no muri siporo yacu ikintu kitwa imaje y'igihugu cy'urwanda wenda w'igihugu ikindi cyano mu rwanda ukoze interview ukoze kubijyanisha muri umuri kandi ariho biri karenzi uyu ni umuzungu w'umudage uri mu rwanda karenzi uhuye mu gani igihugu ukwiye guhesha isura nziza igihugu ni gute wicara kuri mikoro ukavuga ngo nta kintu mufite mureke twanalize interview yabo unamukinyi wa hasi karenzi mureke twanalize interview na interview mpira yatanze reka ndashaka kubaza niba hari umukinyi uri muri South Africa uri muri Maroc uri muri Nigeria n'ahandi wateganyaga kuza gukina muri shampiyona y'u Rwanda akabona ko umutoza w'igihugu avuga ngo nta mukinyi muzima waza hano kuvunika azaza nurimi muzima azahaza ariko umukiki kinkabira y'imusanze ira ntabira y'imusanze muze muyishyigikire koko nagiye kureba match ya police last season kuri stade reshis twari turi kumwe imusanze last season police kina na musanze nagiye mu kibuga ndi imagine ikintu nakubwira ngo musanze ni kibuga gishobora kuba ni kibuga na terere gishobora kugira ibi bibi n'ibyiza kubera ko kitari synthetic sibyo ibyo ndabyemera ko hari igihe bakiri muri kondisiyo mbi cyane cyane iyo kihabereye imikino myinshi cyangwa ari mu gihe cy'imvura sibyo ariko icyo nicyo kibuga kimwe gusa kibi cyemerewe kubera shampiyona y'u Rwanda n'ikimenyimenyi Rutsiro bayimuye iwabo iza Rubavu kubera ko ntiwakina Premier League buretse ntiwakina Premier League standard z'ikibuga cyawe zirahari hari icyo bita club licensing ntabwo duciriritse dufite club licensing club iri mu cyiciro cya mbere hari kondisiyo wuzuza ugomba kuba ufite ikipe y'abato under 17 under 20 sibyo iyo ni development ni contribution y'amaclub ntabwo ubundi kenisa ategetswe kugira under 20 na under 17 afite ikipe mu cyiciro cya mbere nayo ubwayo iramuvuna ntabwo ubundi yakaba yashyiraho abo bato kuko ararekrita n'ubundi akuragura abakinnyi bakuze ariko kubera ko hari club licensing hari amabwiriza y'igihugu mu mupira yuko ugomba kugira amakipe y'abato kugira ngo wemererwe gukina shampiyona sibyo ibyo aya makipe yose arabifite serika nta kipe mu cyiciro cya mbere idafite iyo myaka rika wemera ko koko mu Rwanda nta kintu kijyanye n'umupira ibintu byose ari zero nkuko bivuze nakubwiye ko ari pwe nemera ze niza ntemera muzo nemera nizo ndi kukubwira rero n'iyo ugiye gufata ibintu mu buremere bwawe uri gufata nk'aruka rutoro tworoshye uyu muntu umuhashyi umuntu waje azi ikimugenza